Inje wa musaza Nsengiyumva Loizi ugarutse kandi hano kuri kamera nahuye n'ikibazo kinkomereye cyane kandi cyaje ari impanuka kuri je cyane cyane ko ntari impari hano hari hasigaye murumuna wanje turi kumwe ubu wajeje kunsura niwe wari kumwe n'utwana dutatu abandi bana bari kubaturanye hanyuma we mu gihe yaramaze kugaburira umwana no Nshuti bakundwa ba Impanda TV nimugubwe neza nkuko bisanzwe dukunda kuvuga ngo amahoro y'Imana nakomeze abane namwe aho muri hose ubasha guha amahoro uyamuhe ubasha kugira icyo umufasha ukimufashe kugira ngo twese tugomeze tubane muri buno buzima muri nosi umunyarwanda akunda kuvuga ngo mfashe ndi mwisi mwijuru nzirwariza ibyo rero ni bimwe mu byo bakunda kuvuga rimwe na rimwe bakabivuga batebya cyangwa se bakabivuga bakomeje ibi ni byo dukunda guhura nabyo mu buzima busanzwe akanakanya ko gukanda subscribe kuri Impanda TV nkuko bisanzwe muri abafatanya bikorwa muri abavandimwe ni byinshi tubibukiraho niyo mpamvu rero natwe dukora ibishoboka byose kugira ngo tubashe kubagereraho mutagera tubashe kubashimisha mu byo muri bimwe bigiye bitandukanye mu byiza bishoboka tubageza ubutumwa bwiza dutera inkunga cyangwa se dutabariza bamwe mu bavandimwe bahura n'ibibazo bimwe bigiye bitandukanye wakibaza uti se uyu munsi tubazaniye iki uyu munsi tubazaniye inkuru navuga ko idashimishije buryo inkuru ziba zigiye zitandukanye hari inkuru nziza hakaba n'inkuru zigiye zibabaje ni byiza ko tutaba mu bihe byiza binejeje gusa tugomba kuba mu bihe n'ibitanejeje tukababarana n'abababaye uyu munsi turi kumwe na famiye ya Aloyzi ushaka kwibaza ngo Aloyzi ni uwehe Aloyzi ni wa mugabo wagize amateka adasanzwe hano ku Impanda TV ufite ubuhamya bukomeye cyane bwagiye bukora benshi ku mitima harabagiye bamusura harabagiye bamukoreraho umugisha ariko rero ibyago byo bihora bizerera mu isi uhuye n'ibyo byago nta kundi siwe uba wabisabye siwe uba wabi siwe wabihamagaye niyo mpamvu dukwiriye kugira ngo tube twabana na buri kimwe kiri kuri iyi si uyu mupapa ni umupapa wihanganye wahuye n'ibibazo bikomeye cyane umupapa wabuze umubyeyi we umubyeyi w'abana be Pluto akaba rero noneho yahuye n'ikindi kibazo gikomeye akaba afite abana 12 kandi akomeza kwihangana harimo n'uwabuze mwoka byaramwe burya bajya bavuga ngo amarira y'umugabo atemba ajya mu nda ariko hari igihe biba ngombwa ko asohoka aka kanya rero twagerageje kumenya isanganya huye na ryo aho abayacumbikiye umubiri reka tubyite gutyo ubwo imvura ikomeye cyane mwoka byaramwe kubirebesha amaso bisaba kwihangana ubwo imvura ikomeye cyane yaje iramwangiriza irazira mutera mu nzu cyakora icyo ashima Imana nuko iyo mvura itagize ubutwara uwo yajyana ariko byaranashobokaga kuko ntago byoroshye kubana 12 kubona aho baraza nawe wa 13 biteye ubwoba nanjye uri kubivuga ndumva ikiniga kinyishe kubivuga ntago ari ibintu bishimishe cyangwa se ari ibintu biryoshye kubivuga mu matwi
urabona afite umwana w'uruhinja nago byoroshye ntago byoroshye kubivuga biteye agahinda kandi biteye n'ubwoba afite umwana w'uruhinja mutoya urabona hana bagira neza bari babasuye babazaniye ibyo kurya babazaniye pampa murabizi ko pampa zirahenda cyane umuceri uri kugura ibihumbi mirongo aho umuntu asigaye afata amafaranga kugira ngo ajye ku isoko akabura ikintu yazanayo ibi nibyo turimo turabasha kureba mu by'ukuri bavandimwe ibi ni ibintu biri kugaragara ibintu biri kugaragarira amaso ntago ari pranka nk'uko abantu bakunda kubikora bakavuga ngo ni pranka barimo barakina pranka isi pranka ibi ni ibintu byabayeho evangeliste Hategekimana Jemuve wabashije kugera ahangaha arimo aragenda abereka hagiye hatandukanye aho matora z'abana zanyagiwe mbese nta kizima intebe zo mu nzu ubu nta kintu asigaranye uretse abana n'Imana aho uri hose n'ubundi nk'uko dusanzwe dufashanya mu buzima bugiye butandukanye n'aka kanya twafasha uyu muvandimwe Aloyzi ni ukuri kubwo kwihangana kwe wamukorera nk'umugisha hari terimi ivuga ngo burya gusangira ntago bisaba ngo umuntu asangire ibintu birenze bisangira icyo umuntu adafite ntago bisaba ngo umuntu asangire icyo adafite muraza kwihangana kubivuga bino bintu biteye agahinda no kuba wabivuga neza uko biri biragoye cyane urabona aho umuceri wagiye mu amazi ntacyo waba ukiwukoreye wagiye mu amazi wagiye mu isayo ntacyo waba ukiwukoreye ifu y'igikoma ni ibibazo murabona hano akawunga rwose kagiyemo amazi izi pampa ni hatari yagejeje birahe byagiye mu isayo nshuti zanjye umwana abuze uko yabigenza arayifata mu ntoki rwose ukabona ko nawe bimurenze ibishyimbo mu kanya biraba bimeze biraba bijemo imizi kandi ibishyimbo cyamaze kujyamo imizi nyine biba byarangiye cyameze kubera amazi nta kintu waba ukigikoreye nyine bivuze ngo biba birangiye oh my god izi uyu ni umuceri rwose wangiritse ntabwo ari na ngombwa ngo umuntu abaze byinshi uyu musaza kuko biragaragara akwiye kuremerwa nshuti murabona ko abaturanyi rwose nabo bashyizemo akabaraga baza kumutera ingabo mu bitugu ngo barebe ko byibura yaza kubona aho arara barimo barasibura imiferege kugira ngo cyangwa se rigore kugira ngo andi mazi naza kuza ataza noneho akabatwarira rimwe urabona ko abasore rwose b'imbaraga haracyariho abantu bafite umutima kandi atekereza ko nawe uri kureba iyi videwo nawe ufite umutima wo gutabara kuko nawe ufite umubiri ushobora kutagwirwa n'amazi cyangwa ukagwirwa n'ikindi kintu cyangwa ugahura n'ibindi bibazo nyabone tujye dutabara tugere ahantu tugere ku bantu bacu kuko nawe ndi kubafasha kuba wowe ni uko nanjye ndi ngewe kuba umuntu ni uko nawe uri umuntu iyo bavuze ngo abantu rero turi abantu muri rusange mukomeze rero mukurikirana ibyabaye k'uyu mubyeyi uyu mupapa wihanganye wemeye agaheka umwana akemera akajya mu cyimbo cyo kuba ari umupapa akaba n'umubyeyi w'umumama yes reka mbivuge gutyo ntibyumvikana nabi kuko niko byabaye niko byagenze kandi yarabigaragaje agaragaza ubutwari si no mu isi gusa no mu ijuru Imana izamuhemba nshuti zacu mukomeze mukurikirane ino videwo mwibuke gukanda subscribe like share comment ushobora guhereza inshuti yawe cyangwa se umuvandimwe ino videwo akabasha kuyikurikira kandi hari n'icyo ashobora kuba yakora ushobora kuba utatabara uyu muntu bitewe n'uko nawe uhagaze
ariko uramutse uhaye umuntu ino video hari yashobora kugira icyo yakora kandi nawe ugasarura imigisha. Burya kenshi abana iyo bari kureba ibiri kuba ku iwabo ntago baba basobanuka ibyo ari byo, murabona barimo barareba bakibaza ibyo ari byo, bo bategereje ko igisubizo kiribuze kuva ku mubyeyi wabo. Aba ni bake muri kubona, abandi babacumbikishije ku baturanyi kubera aya maje cyangwa se iki kibazo cyavutse cyaje nk'iyagatera niko umunyarwanda yavuze. Aha rero turakomeza tubereka, aha ni mu nzira rero igana cyangwa se iza yegerezaho uyu muvandimwe atuye, aha naho amazi yahoze asimbukira cyangwa se amanukira agiwe. Aha ngaha rero turimo turagana aho tugiye kumufasha cyangwa se gukora umuganda. Mu yandi magambo ntuze gukura ijisho kuri ekara, urabona ko rwose aha hose naho amazi yagiye amanukira, ahubwo Imana rwose yakinze akaboko. Aha rero turi, aha turi n'ubundi turacyari ku uyu muvandimwe. Aba basore rero Imana ibahe umugisha cyane, nabo babashije gutanga icyo bafite, batanze umusada, murabona ko ni abakarani b'imbaraga, bavuze bati natwe reka twigomwe iposho y'aka kanya cyangwa se icyo twari gutamira, tuze dufashe umuvandimwe tumukure mu kaga, kuko ejo bundi wasanga singiye kubavugira niba aribyo batekerezaga, ariko nawe ushobora gukora uvuga uti ejo cyangwa se ejo bundi cyangwa se ku mwana wanjye cyangwa se ku muvandimwe wanjye ibi bishobora kumubaho, kuko twese turi munsi y'ibicu. Mugani wa ba bantu, dore ko hari abantu bakunda kwivugira gutyo ati twese turi munsi y'ijuru. Iyi nzu rero icyizere cyo kongera kubona ituwemo twavuga ko kitari gihari, ariko gitangiye kuboneka kubera Imana. Inshuti zanjye rero, nende kubabwira ko tugiye gukora umuganda wo kugira ngo byibura dukumire ko aya mazi yaza kongera gutwara n'inzu, noneho tukaza kuyisanga ahantu hari cyangwa se akayitobora. Muzi ko amazi agira imbaraga nyinshi cyane, benshi babyitabiriye rwose batabaye nta kintu twabashinja, gusa ubu igisigaye n'icyo kurya cyangwa se icyo kunywa, imyambaro yo sinakubwira. Kereka nawe uramutse uhibereye rwose uyu mupapa akakwihera ubuhamya. Urabona ko hano amazi arimo yasize itaka ryinshi, biba ngombwa ko haba umuganda. Nukureho ijisho rwose, turagenda tukwereka kimwe kuri kimwe kugira ngo mutaza kugira rwose tuba tubabeshya. Aha ngaha twahigereye vis-a-vis, twahigereye ubu niho turi, hano harimo harabera umuganda. Urabona ko abasore rwose, abaturanyi, aba basore mana yanjye, cyakora abasore Imana ikomeze kubaha umugisha, ikomeze kubitaho rwose bigomwe. Urabizi ko umukarani arya ari uko yavuye mu rugo, umukarani arya ari uko yakuye akarenge mu mashuka, kuko bavuga ngo isaha ni isaha, bishobora kurangira ntacyo kurya abonye, ariko urabona ko bafite umutima wo gutabarana. Burya ikintu bise gufasha cyangwa se gutera inkunga, ntago biba bivuze ngo ujye gusoza ibibazo byose bihari. Uyu mupapa rero yaduhaye amateka menshi yuko yagize ibibazo, umugore we akitaba Imana agiye muri koma. Icyo ni ikiganiro kiriho, mushobora no gusubira inyuma mukongera mukakireba. Umugore we rwose akaza kwitaba Imana azize uburwayi, cyakoze kariya kana mukunda kubona kuri video ari kugaheka, kariya kana ni ko kari karagahinja
niko yasize akimara kukabyara. Ntabwo navuga ngo ni wa magani bajya baca ngo aho umutindi yanditse ntiriva, ntabwo ndi buvuga ibyo ngibyo. Ntabwo ndi buze kumwita nanone umutindi nk'uko baciye umugani, ariko urabona ko ibyago bikomeje kugenda bimuzenguruka. Hakenewe rero n'amasengesho, ndababwiza ukuri. Hari inkunga, hari n'amasengesho. Muri makeya icyo wabasha gukora wanagikora, cyane cyane ukagikorera bano bana bakiri batoya. Aba bana bakeneye kwiga, bakeneye imyambaro, cyane ko indi amazi ndatekereza ko ntago amazi yayisiga. Bakeneye kurya, bakeneye kurya. Ahangaha rero ho ni itaka twarimo tuhaca rigore kugira ngo bigende neza. Urabona ko n'umuyobozi wa Impanda TV rwose nawe yemeye akuramo, yemeye azinga ipantaro, ngira ngo murabibona ko nawe yagerageje kubyitwaramo neza. Kandi ibi nibyo biba bikenewe, ibi nibyo biba bikenewe rwose, ndababwiza ukuri. Ko hajya habaho rwose ko umuntu nawe ikibazo kigera nk'ike, uru narwo ni urugero rwiza. Ntabwo yarebereye ngo aze ashyireho kamera gusa, urabona ko ni ipantaro yayikunje. Uru narwo ni urugero rwiza rwa rukwiye kubera bamwe mu bafite izi mbuga nkoranyambaga, ko batazajya babona turimo tuvuga gusa cyangwa se dufata amashusho gusa. Dukwiye no gukora n'ibikorwa nk'ibi, nabyo birakwiye kandi birakenewe. Ukagera ahantu ukazinga ipantaro, byaba ngombwa n'agakoti tukagakura, ariko byibura n'abakubonye bakavuga ko uriya muntu agerageje kuba yakitanga mu buryo bwose. Ushobora kuvugira umuntu, ushobora kumuha icyo kintu cyo kurya, icyo kwambara, icyo kunywa, ariko burya n'amaboko nayo abakenewe. N'amaboko abakenewe kugira ngo ibintu bikomeze kugenda neza, abantu bakomeze kubaho mu buzima bwiza. Uyu mwanya rero wo gukora bino bintu, murabona ko hari hari akazi kenshi cyane. Kandi rwose dushimiye namwe mukomeje kureba ino video muri kudufasha gutanga ubuvugizi. Muri abafatanyabikorwa, urabona ko hano aya n'amazi yari yuzuye mu nzu, umwana mutoya akaba agiye kuyamena. Umwana wa Loyizi, uyu ni umwe muri ba bana ba Loyizi, akaba nawe yari arimo aradaha. Aha ngaha rwose nta bunebwe bwari buhari, ahasigaye ni ahanyu mwebwe murimo kureba iyi video. Asigaye ni ahanyu, ushobora kuba umuvugizi, ushobora gutanga amafaranga. Binashobotse n'ejo ushobora kujyayo ukareba aho bigeze bino bikorwa. Araza no kutubwira mu kanya, hatubwire ho gakeya, kuko kuvuga nawe ntago biri kumworohera. Murabona ko ibikoresho bimwe na bimwe byagiye, ibindi biramenagurika, ntaho kuryama. Kare twabwiye ko hari aho nyine abandi bana bacumbikirije. Amamatora yose yagiyemo amazi, risabe muri kubona barimo baradaha ryose. Niryo ryagiye ryigira muri matora, murumva ko nta kigenda. Nimukomeze mubane natwe rero kugeza ku mpera y'iki kiganiro, muraba mumenye byinshi kandi by'ukuri. Urumva imvura yabaye nyinshi, imanura ibintu by'ibyondo byose biraza bitekamamo hano, byinjira mu nzu, n'abari bari mu nzu bashitutse nabo bibagezeho. Kuko numva ni ibintu biza bitateguje, babura uko babyifatamo, babura aho bahungira. Urabona uko hameze, ni hatoya. Kugira ngo ubone ahantu uhungira ntabwo biba byoroshye, uretse kwemera nyine ukabana nabyo byaba ngombwa. Urabona ko n'urupfu rwari ruzemo, ariko Imana yahabaye,
uko ibingibi bimwe byavuyeho ibingibi ni ibindi byazanywe niya mu gitondo ibindi byazanywe mu gitondo hari nibyindi byejo haruzura kwagombye urabona ko hagombye kubomora inzu hariya kugira ngo bimwe babone aho babihitisha niyo mpamvu ubonye inzu hari mwayibomoye hari huzuye yaje amazi yurumva yishakira inzira ariko mu bigaragara ashobora kuba ari habi ni habi cyane ahantu ni habi reka tugere no hepfo turebe bibona ya muze amahoro amahoro mugira amahoro twari turi gufata ka video gatoya ku bintu byakubayeho n'uyu nabahagaze hano nta kibazo cyane no kuramo ingofero kugira ngo abantu baze ku bakwibuke kuko harya abantu baranakwibagiwe twageze mu rugo rwawe rero cyakora nari maze kumenya ko wagiye gushaka ibitiyo by'abantu n'abantu bagufasha kugira ngo muvane ibintu hanze ndagira ngo rero utubwire byagenze gute murakoze nje wa musaza Nsengiyumva Loise ugarutse kandi hano kuri kamera nahuye n'ikibazo kinkomereye cyane kandi cyaje ari impanuka kuri je cyane cyane ko ntari impari hano hari hasigaye murumuna wanje turi kumwe ubu wajeje kunsura niwe wari kumwe n'utwana dutatu abandi bana bari kubaturanye hanyuma we mu gihe yaramaze kugaburira umwana no abashyira mu buriri ngo baryame igihe kibaryamisha nawe agatotsi karamukubita agatotsi kamukubise we yikanza agira ngo n'umwana umunyariye kandi amazi yaturutse inzu yuzuye amazi murareba ha amazi yageraga ahangaha uyu ni umuvu w'amazi waho yageraga ahangaha ahariho amazi yageraga iyi ni inzu iba nk'umuntu nyirayo ntiyarahari nyiri inzu ntabwo yarahari yageze kamera yino nyiri inzu ntabwo ahari n'ubu ntarahagera hanyuma murabona ko ibintu byiwe byose byo mu nzu nta kintu na kimwe ashobora gusohoramo nta kintu na kimwe yari afitemo radiyo yarengewe yari afitemo ibikoresho byo mu nzu uburiri murabona ko bwamaze kurengerwa n'amazi uretse imyenda ye yari imanitse ku nkuta nk'uko kamera izabibagaragariza ariko mu by'ukuri nta kintu na kimwe kigeze gisohoka muri iyi nzu mugeze hano musanga n'ubuyinzi gifunze dore amazi ahantu yageraga aha niho amazi yageraga urukenyerero rw'inzu kandi umuzenguruko w'inzu yose amazi yaje kuba menshi araza arenga iyi esikariye arenga ino esikariye uyu mufuko wari uraha hejuru uyu mufuko wari uraha hanyuma amazi yishakira inzira apfumurira muri tuwarete aramena avidurira mu cyobo kirimo hepfo cya fosse boutique nicyo cyamaze kuzura ni ukuvuga ngo inzira y'amazi ubuhumekero ni uko amazi yashenye tuwarete akiha inzira akagenda nyuma yaho mu nzu ndagira ngo murabibonye kandi ni ibintu bigaragara uburyo habaye mu nzu nta kintu na kimwe kera kirabura cyari mu nzu kigeze gisohokamo uburiri bw'abana ibyo kurya by'abana hari umugiraneza wari wanzaniye ibyo kurya by'abana byose byarengewe kandi pasta agira ngo urabyibuka niwe wari umuyoboye bya biryo wa muntu w'imana yari yazaniye abana byose byarengewe nta kintu na kimwe cyavuyemo ndaza kubageza ahantu biri murabona uburiri ahantu buherereye ngira ngo mwabibonye no mu nzu mwarebye iyi ni isayo y'umucanga w'umusenyi yaturutse muri izi ngo zo hejuru iyi ngiyi byamanutse biza ari ikiza biraza bifunga aha noneho amazi nibwo yagize uburemere akajya ava hano ajya mu nzu amaze kuzura mu nzu nibwo yapfumuye ziriya nkuta ashaka ubuhumekero bwaho kunyura ni muri ubwo buryo rero nagushije ishano rya maze kubibona rero
nabonye atari ibintu byo kwihereranwa nabonye atari ibintu byo kwihereranwa biba ngombwa ko niyambaza abaturage niyambaza inshuti n'imiryango niyambaza n'inzego z'ubuyobozi mu mudugudu bamenyesha ko nahuye n'iki kiza hanyuma rero mbimenyesha no kwitorero ni muri ubwo buryo naba bafatanya bikorwa dukorana mu kazi ka buri munsi bamaze kubimenya nabo baje nk'abantabaye murabona ko bazanye ibikoresho byabo baje kumpa umuganda wo kugira ngo turebe ukuntu twakora amasoko aha hantu ni ukuvuga ngo rero mana yanjye imana ishimwe gusa ko nta n'umwe mu bana bose nta n'umwe wagize ikibazo ubwo abana mwagiye kubacumbikisha kuko ngeze hano mbona uyu mukobwa wawe mbona na wa muhungu wawe aterura amazi ahangaha nibo shoboye kubona abandi ubwo mwagiye kubacumbikisha ya imana ishimwe rero ko nta n'umwe wagize ikibazo nta handi ngira ngo hari ahepfo twabonye se handi waca inyuma akajya kuzenguruka naho tukahareba Mbega. Yeah. Masavos. Kamego yo kame. Tengo mi ko. Mbega muzehe.